Mu kuboko kwawe kw'ibumoso hari iki? Kwanje kw'ibumoso. Yego. Amavuta. Petit icupa sasa. Mu kuboko kw'ibumoso hari iki? Amavuta. Suba yabonye atera? Mu kuboko kw'iburyo harimo iki? Anakera yaji. Harimo iki? Harimo Shawa mukopeje ibaze ariko nani? urukweto. Hi guys, mumeze mute? Team Tesi and Kami ni show after show. Mwatubonye? Yeah. Ubu rero twabateguriye game ariko kamubanze mwivuge da. Hi guys, ni Kami wanyu mwakunze mukomeje no gukunda nko mubizi ni party after party. Yeah. Ni banga after banga. Yeah. Nanjye ni Divine wandi ugarutse kuri gahunda yo kubakorera akantu keza kagashoka karyoshye nk'aka ngaka. Mukomeze mugubwe neza kandi munadukandira subscribe. Muti bagiye gukanda kazogera ibintu ni wakaye. Kandi na share na comment nimubyibagirwe sha mudukunde bavandi. Sibyo? Game rero tugiye gukina nshuti zanjye irashyushye. No kuvuga ngo abandi inyuma cyangwa abo turi inyuma. Abo ubu nyine nk'umuntu turi inyuma. Tuzajya dufata niba ari icupa ry'amavuta cyangwa ari urukweto cyangwa ari umwenda ukabifata gutya mu ntoki. Niba hano harimo amavuta, hano harimo umwenda, akakubaza ngo mu buryo bwanjye harimo iki? Wakica agahita gukubita iki icupa. Wagikora ukavaho hakajya hundi. Sibyo? Muryoherwe biraryoshye, sibyo? Agiye. Ninjye ubandi. Ni wowe banze. Ni wowe n'ubundi. Aha. Ndafata imbere n'inyuma. Bitya Tukamufasha. Ninde ugiye kwanda? ni harundi se? Ni Messi. Messi give me. Yeah. Twagiye. Mu kuboko kwawe kw'ibumoso hari iki? Kwanje kw'ibumoso. Yego. Amavuta. Petit icupa sasa. Subiremo. Twagiye. Ndacyakomeje. Uracyakomeje. Wowe Ninjye. Agaruka ko nazari maneze sheri wanjye. Mu kuboko kwanjye kw'iburyo hari iki? Hano turarikimwe. urukweto. Ako sinzi ahantu urebeye. Ura nta hantu urebeye. Aratekereje. Okay. Ngendo banga. Niko gahunda imeze. Yagesha mwana wawe. Mu kuboko kwawe kw'ibumoso harimo iki? Yeah. No. Mamavuze ko nta kintu. Icare. Icare manani nakukome. Wasaze. Ukuboko kwanje Kwawe wewe. kwawe kw'iburyo harimo iki? Amavuta. Yego. Mukome. Kuko kandi do yarakwishira ibyo yamukoreye. Urukweto na Bibiliya. Yaho. None nge baranyica guruka. Oya nagura yabikoze. Yego. Twagiye none sasa. Mu kuboko kwawe kw'iburyo harimo iki? Kw'iburyo. Wabikoze. Ninde se ubundi ni wowe naga naringiyeho. Mwana watabara. Bagiye kumoma. Bagukuro wanyote. Ye. Waragucurangiye. Mu kuboko kwawe kw'ibumoso hari iki? Harimo nyine akaradiyo kumwe.
bakomeje ukuboko kwanjye kw'ibumoso harimo iki? harimo urukweto subire terura bivuye wabikoze nibyo ntabwo keri yabimbajije twagiye sasa aha twagiye mu kuboko kw'iburyo kwibawe hari iki urukweto bora nawe mubaze mu kuboko kw'ibumoso hari iki? amavuta si wayabonye atera abanza yarebye narebye amavuta ari kugaragara cyane ahubwo aya mahambiri igorata twagiye noneho sasa mu kuboko kw'iburyo hari iki yo koma saba n'abacyuhisha koma saba harimo iki he mu buryo mu kuboko kwanga ngo harimo iki bagukome urebye ko gitari ziri hano ca twagiye sasa mu kuboko kw'iburyo ubu ntongeze hari iki Yes, we. dore ukuntu guca amarenga biryoha ngo yesi amanora ni wowe nasi simona nakusite uvuyeho ubwo mugiye kuyaza umwana azamuke ndabereka twagiye sasa mu kuboko kw'iburyo hari iki? Yes. hari mayoneze yahe vaho njye umwana wareba ukuntu bari kunkoma mu bumoso harimo iki harimo gikotori yego sawa baza depo harimo bibiri yahe nibyo bibiliya Gigi. bakomeye mu bumoso harimo iki Do. harimo urukweto ni keri yarimo arakopeza ahubwo turukuremo ubwo nabonye isiraho riherereye cyangwa agende nasanga umwana saba umwana nta nubwo twaguhamagaye twebwe nono naticara aho ngaho telefone uyimwima twagiye mu kaboko k'ibumoso harimo iki? harimo amavuta bagukome ayo kushambura kubabaza muri kubabaza we bigenze bite? bari kunkoma amani bora nta mikino afite ni wowe nta ugezweho. n'imiyaga ari kudushyiriramo amani twagiye sasa mu kuboko kw'ibumoso harimo iki ubumoso harimo amavuta urimo biki? maniyo meza twagiye sasa ayiwe data we ubanza guhindurire kuko rwabora bora mubaze no kubabara mu kaboko k'iburyo harimo iki? hano kera yagiye harimo iki? harimo shawa mukopeje ibaze ariko Oya. nani urukweto sijya kubwira ngo yankopeje aya ntabwo yagukopeje ninjye ugiyeho ni wo nijija mara ushyugumbwa kuza ngaho mukubite mukome mu bumoso harimo mu buryo harimo iki yego bagukome yego amavuta harimo gitari yego amavuta
Ngenda gumya nibariza ibumoso gusa. Harimo iki? mayonnaise. Harimo bibure. Uko nishye kwivuga se. Uraye. Baje mukome nawe kikomeza. Oh my god. harimo iki mu bumoso? Harimo London. Bagukome. Wewe kari Bibiliya twavuze ko igomba kubonekamo. Bagiye. Turongera. Mu kuboko kw'imoso harimo iki? Ubu turi mu kumoso. Manyo meza. Ariko se mani. Kobeta. Bagiye komeza tumukome. Uko naye nageraho namenya ari bungirire. Mu buryo harimo iki? Mu buryo harimo gitari. Sha urakoteye. Abibonye he? Ni Tesi. Kami we ni Tesi. Sinjye mvuga kurikira Tesi. Ni wowe. C'est vrai si. Ni wowe ujyaho. Ni wowe. Ngiye mvuye wajyaho kandi. Ni wowe rero bagukome. Tangiye kwizungurisha uri kumwereka sawa. Namweretse. Harimo ikintu afite se. Twagiye sasa. Ukuboko kw'iburyo harimo iki? Harimo iki? Amavuta. Kandi yanajunguje ubushumunyu. Biraryoshye. Harimo n'isusuri. Twagiye none sasa. Okay. None se mbona utangiye kwireba gusa. Aha mu kuboko kw'iburyo harimo iki? Ta. Uburyo. Yashoni. Oya, harimo urukweto. Harimo bibiri. Sana debo zana. Twagiye. Kuno nje nari nagumyeho shaho. Ukuboko kw'imoso hari iki? Ndumve. Amavuta. Keri yagiye none ndori kumubwira Keri. Kari yagiye. Tunikomereza none twikomereza. Ibumoso hari iki? Zikurokore. Shara kokape. Kokape. Bayibu. Ubona umukunzi wa mayoneze bitayemereze. Sawa. Gitari. Oya nago bari bakubaza. Uri kureba iki nyuma? Nago bari bakubaza. Twagiye Ukuboko kw'iburyo hari iki? Hariyo. Amavuta. Amerikani. Komera ukunda mayoneze byapfiriye he? Batungure. Murekere pe. Turakere. Yiri. Gerageza gutsinda yiri. Ni wowe uri bugitsindi rwose kari urahomagura. Twagiye sasa. Harimo Mu kuboko kw'ibumoso iwawe hepfo hari iki? Ave murekeje. Yiko peredora amaze kujya nyinshi. Maze kujya nyinshi. Mayonnaise. Harimo London. Mayonnaise. Dore kuko mbifashe. Uyikunze yako. Uyikunze zashizemo. Zashizemo. Bora mubaze. Mu kuboko kw'ibumoso hari iki? Harimo urukweto. Tesi. Oh wow! Ndabakomye. Ahoro zinga free. Ndabakomye. Ariko Tesi yanatwibaga. Nago nabibye. Watwara kunongeraga gutya nkabona. Nkabona urarembuye no mu rugara rw'ingofero ukabura yotse. Nanjye nkatamba ibirindwi Nese narindi kwirwanaho. Okay. Uri kwirwanaho uri gukora. Twagiye none Narindi sasa. kwirwanaho. Guys, no mukino si mwiza. Hehe. Ndabakomye ariko. Ngiye kuhazana ndushyushye. Tugiye ko wahatari. Urimo n'abasinzi urimo n'abatari.
ariko bayanjye guys rero bye muturebe nukuri sibyo kandi mutwiteho mudukurikire kuri channel yacu Tesi and Kami TV show timu yacu muyikunde muri rusange sibyo bye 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 ciao ciao we love you I miss you